turabasuhuje mwese aho muherereye. Muri uyu mwanya tugiye kurebera hamwe amashira y'ikinyoma ku Buhutu, Butwa n'Ubututsi. Ukuri ku mateka nicyo dukwiriye kwiga. Mu Rwanda amagambo Umuhutu, Umututsi n'Umutwa amaze imyaka myinshi avugwaho byinshi. Hari amakuru menshi yagiye asakara, amwe ashingiye ku bushakashatsi, andi akaba yarabaye ibinyoma byakwirakwijwe n'abantu cyangwa ubutegetsi butandukanye. Muri iyi documentaire turasesengura bimwe mu mashira y'ikinyoma akunze kuvugwa, turebe icyo abashakashatsi n'amateka bavuga, kandi dusoze tureba isomo twakwigira ku mateka. Icyumba cy'ibitekerezo TV, aho tuganira ku iyobokamana, ubuzima, inzira y'inzitane ndetse n'ubuhamya. Kurikira icyumba cy'ibitekerezo. Turabasuhuje mwese aho muherereye. Muri uyu mwanya tugiye kurebera hamwe amashira y'ikinyoma ku Buhutu, Butwa n'Ubututsi. Ukuri ku mateka nicyo dukwiriye kwiga. Mu Rwanda amagambo Umuhutu, Umututsi n'Umutwa amaze imyaka myinshi avugwaho byinshi. Hari amakuru menshi yagiye asakara, amwe ashingiye ku bushakashatsi, andi akaba yarabaye ibinyoma byakwirakwijwe n'abantu cyangwa ubutegetsi butandukanye. Muri iyi documentaire turasesengura bimwe mu mashira y'ikinyoma akunze kuvugwa, turebe icyo abashakashatsi n'amateka bavuga, kandi dusoze tureba isomo twakwigira ku mateka. Mu gice cya mbere tugiye kurebera hamwe ese amoko yaturutse he. Abahanga mu mateka bagaragaza ko amazina Umuhutu, Umututsi n'Umutwa yabayeho mu Rwanda mbere y'ubukoloni. Ariko hari impaka ku busobanuro nyabwo bw'ayo mazina. Bamwe bavuga ko yari afitanye isano n'imibereho n'ubukungu kurusha kuba yari amoko atandukanye nk'uko byaje gusobanurwa nyuma. Mu gihe cy'ubukoloni, ubuyobozi bw'Abadage n'Ababiligi bwashyize imbaraga mu gutandukanya abaturage, ndetse hashyirwaho indangamuntu zandikwagwamo amoko, bituma ayo matsinda afatwa nk'amoko adahinduka. Reka dukomeze turebera hamwe amashira y'ikinyoma akunze kuvugwa. Bamwe bati Abatutsi bose baturutse muri Ethiopia. Aha nta bwumvikane busesuye bw'abashakashatsi bushyigikira iri jambo nk'ukuri kudashidikanywaho. Hari inyigisho za kera zizwi nka Hamitic hypothesis zageragezaga gusobanura inkomoko y'Abatutsi, ariko ubushakashatsi bwinshi bwa nyuma bwerekana ko amateka y'abaturage bo mu Rwanda arushaho kuba urusobe, kandi ko amateka adashobora gusobanurwa n'inkuru imwe yoroshye. Bakongera bati Abahutu ni abaturage kavukire bonyine. Nabyo ni ikintu kitavugwaho rumwe n'abahanga. Ubushakashatsi bugaragaza ko abaturage b'u Rwanda bamaze ibinyejana byinshi babana, bashyingirana, kandi basangira ururimi, umuco ndetse n'igihugu. Bagakomeza bati Abatwa si Abanyarwanda nyakuri. Iki ni ikinyoma. Abatwa ni umwe mu miryango y'Abanyarwanda bafite amateka maremare mu gihugu, kandi banganya uburenganzira n'abandi Banyarwanda bose uko bangana. Bagakomeza bati ubwoko bwose bwahoze buhorana intambara. Ahangaha amateka agaragaza ko habaye ibihe byinshi byo kubana, gukorana ndetse no gushyigikirana. Nubwo habaye amakimbirane mu bihe bitandukanye, sibyo byaranze amateka yose y'u Rwanda. Reka ahangaha turebere hamwe uko ubukoloni bwagize uruhare muri ibyo byose. Abashakashatsi benshi bemeranya ko ubukoloni bwagize uruhare rukomeye mu gushimangira amacakubiri. Indangamuntu zanditseho ubwoko, uburyo bwo gutanga amashuri ndetse n'imirimo, ndetse n'inyigisho zashyiraga abaturage mu byiciro bikomeye, ibi byose byagize ingaruka zakomeje ndetse no mu myaka yakurikiyeho. Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu 1994 u Rwanda rwahuye na Jenoside yakorewe Abatutsi. Iyi ikaba yarahitanye abarenga miliyoni imwe mu gihe cy'iminsi 100. Ni kimwe mu bihe bibi cyane amateka y'u Rwanda yanyuzemo. Yanagaragaje uburyo urwango, ibinyoma ndetse n'icengezamatwara bishobora kuganisha ku mahano. Ibi byose reka tuvuge ko byasize isomo rikomeye cyane.
Amateka twigisha ko ibinyoma bishobora kumara imyaka myinshi, ariko ukuri kugenda kugaragara binyuze mu bushakashatsi no kwiga amateka neza. Kwiga amateka ntibigamije kongera inzangano, ahubwo bigamije kutwigisha kugira ngo amakosa yabaye atazongera kubaho. Abanyarwanda bose bafite agaciro kangana kandi bahuriye ku gihugu kimwe. Ibyo wabyanga wabyemera niko bimeze. Tugana ku musozo, reka tubabwire ko niba mushaka gusobanukirwa amateka y'u Rwanda, nimujye gushaka amakuru mu bitabo byizewe, ubushakashatsi bw'abahanga ndetse n'inyandiko zemewe. Twese dufite inshingano zo kubaka igihugu cyacu dushingiye ku kuri, ubutabera ndetse n'ubwiyunge. Niba wakunze iyi documentaire, kora subscribe ku Cyumba cy'Ibitekerezo TV, usangiza abandi bose kandi utange igitekerezo cyawe mu bwubahane. Murakoze. Nge Nishimiyimana Emmanuel, umugaragu w'Imana n'abantu. Mukomeze guhaha kandi muronke.